Muraho neza bavandimwe, ndabaramukije muri hatandukanye. Uyu ni umunsi mwiza Imana duhaye kandi wo gushimira Imana. Ni umunsi w'igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha, igitondo cy'itariki 17 z'ukwezi kwa mbere 2024. Imana ishimwe. Hanyuma uyu munsi turi kuwa gatatu. Kuwa gatatu ni umunsi wacu wa 302 wa Commanding Your Day. Imana ishimwe. Hanyuma tubibutsa ko uyu munsi ari umunsi cyangwa se kuno kwezi ari ukwezi ko gucira bugufi Imana, tuyinginga, tuyisenga, tuyibwira ngo Mana turagusabye ngo ubabarire ibicumuro byacu, turagusabye ngo turebe n'amaso y'imbabazi. Haleluya. Reka dusome Zaburi 51:5-6, turavuga ngo nk'uko nzi ibicumuro byanjye, ibyaha byanjye biri imbere yanjye iteka, ni wowe ubwawe nacumuyeho, nakoze icyangwa n'amaso yawe, byabereye bityo kugira ngo ubone ko ukiranuka n'uvuga, kandi uboneke kuboneye n'uca urubanza. Amen. Haleluya. Reka aya amasengesho yacu muri kino gitondo. Birayambwiye ngo kuko nzi ibicumuro byanjye, ibyaha byanjye biri imbere yanjye iteka. Haleluya. Reka nkubwire, birashoboka ko waba ufite byinshi wiyagiriza, umutima wawe wumva uri buricira urubanza ruri byinshi, ariko Uwiteka arakubwiye ngo Uwiteka azi byose ku buzima bwawe. Yakubwiye ngo Uwiteka azi ibicumuro byawe, azi ibyo wibwira ku manywa na nijoro. Niyo mpamvu avuze ngo nawe ubwawe rega urabizi, nubwo ubikora, nubwo ubyirengagiza, nawe ubwawe, nanjye ubwanjye ndabizi. Ariko aravuga ngo ibyo byose biri imbere yawe iteka, ibyo byose urabireba, ibyo byose urabirangiza. Haleluya. Aravuga ngo ni wowe nacumuyeho. Haleluya. Ni wowe kandi ni wowe ubwawe nacumuyeho, nakoze icyangwa n'amaso yawe. Haleluya. Reka nkubwire, birashoboka ko byinshi wawe urimo urakora, rimwe na rimwe usanga ukora ibijyanye n'uko ushaka, ariko n'ibijyanye n'uko Uwiteka ashaka. Niyo mpamvu Dawudi yasenze aravuga ngo ni wowe ubwawe nacumuyeho, ni wowe ubwawe nakoze ibyangwa n'amaso yawe. Niyo mpamvu nje imbere yawe muri kino gitondo nkwiringira, nkwizera, nkushima, nkucira bugufi, nkusabira imbabazi. Oh, nsaba imbabazi Mwami Imana yanjye. Oh, haleluya. Uwiteka we, ngwino tutabare. Uwiteka we, ni wowe ubwawe nacumuyeho. Uwiteka we, nakoze ibyangwa n'amaso yawe. Oh, haleluya. Imana ikugirire neza muvandimwe. Yavuze kandi ngo byabereye bityo kugira ngo uboneke gukiranuka n'uvuga. Reka nkubwire, wowe ubwawe birashoboka ko wakoze ibyo wakora kugira ngo ushaka, ariko Uwiteka aravuze ngo ibyo byabereyeho kugira ngo yigaragaze ko akiranuka, kugira ngo yigaragaze ko nta yindi Mana ihwanye nawe. Oh, haleluya. Nawe ibyo urimo urakora, reka nkubwire, nta yindi Mana ikiranuka kuruta Uwiteka, nta yindi Mana ikiranuka, nta yindi Mana imeze nk'uko Uwiteka ari. Oh, haleluya. Nawe reka rikubere iryo sengesho, reka ubwire Imana byose byabereyeho kugaragaza gukiranuka, kugaragaza ko ntawe udahwanye n'abantu, kugaragaza ko ukwiriye byinshi. Ho marabashana bakoriya bazana. Uwiteka we, kugira ngo nuvuga ntuhagaragare gukiranirwa mu kanwa kawe, kugira ngo Data Mwami Imana yanjye nuducira urubanza, Mwami Imana yanjye twebwe ubwacu ntidutangire kuzana inyinyimira, ahubwo twemezwe n'amagambo yawe, kubera yuko twigera kuri wowe tugasanga rwose uraturusha gukiranuka, tugasanga rwose uze gukiranuka mu magambo yawe, uze gukiranuka mu bikorwa byawe, uze gukiranuka mu byo ukora, uze gukiranuka mu byo utekereza, kubera yuko uri Imana irenze uko tukuvuga, irenze uko tukwibwira. Oh, rabashana bakori bazana bakayana. Oh my God. Kandi ubone ko uboneye n'uca urubanza. Haleluya. Kubera ko abantu baca urubanza bitewe n'uko bashaka, abantu baca urubanza bitewe n'uko bo bifuza, ariko Mwami n'uca urubanza rwawe n'urubanza ruboneye, n'urubanza rutari urwa kibera, n'urubanza rwaho twebwe twumva tunyuzwe. Tunezezwe nuko waruciye n'urubanza rwawe. Twebwe twumva ko dukwiye kwakira ibivuyemo, kubera yuko Imana yacu ni Imana itajya yibeshya, ni Imana yumva, ni Imana ikora, ni Imana ikora kandi uko ishaka. Rabashana bakaya n'abazana, rabashaka rababozana. Muri kino gitondo Mwami tuguciriye bugufi, muri kino gitondo ubabarire imitima yacu, muri kino gitondo ubabarire inzira zacu, izo twagucumuyeho, izo twagendemo kudakwiriye. Mwuka Wera duhe isezerano ryo kugira ngo Mwami Imana yanjye Data gitare gikomeye ubabarire ibicumuro byacu Mwami, kugira ngo tugaragare imbere yawe tuboneye, tugaragare imbere yawe gitare gikomeye tumeze nk'uko ushaka. Rokabaya na sakaya nabo tuzanye n'amashimwe, tuzanye kugushima, tuzamukanye amashimwe yo kuvuga neza kwawe, tugukira bugufi tuvuga kuri Imana igira neza. Reba jana bakori abazana. Uwiteka Imana ikugira neza aho uri muri kino gitondo, Imana igufungurira imiryango, Imana igufungurira byinshi, hanyuma Uwiteka kuzuza ibihe byiza byuzuye ibyishimo mu izina rya Yesu. Haleluya. Umunsi wawe urarinzwe, Kristo ari kumwe nawe. Ngaho mushime, ngaho muhimbaze muri byose mu izina rya Yesu. Amen.